Beza Magic TV, umugore ku isonga. Ndabasuhuje nanone bavandimwe inshuti ba Beza Magic TV, inshuti zacu zikunda gukurikira ibiganiro byacu. Turabakunda muri abantu n'umumaro, dukunda kuvuga ku biganiro byacu nk'uko mubizi by'ubwiza, ibiganiro by'imirire iboneye, ibiganiro birinda umubiri. Tuje uyu munsi kuvuga kuri aka gapomade, ngira ngo cameraman yadufasha akazuminga neza. Aka gapomade kitwa Vicks Vaporub. Vicks Vaporub ni pomade abashakashatsi aho dukura ubushakashatsi kuri aba bantu bakora batubwira iyi miti cyangwa ibi bintu bidufasha mu buzima, batubwira ko bongeraho ngo ni ngo Vicks Vaporub ngo pomade magique. Ni agapomade gasa nkaho kari magique kubera ibintu byinshi kavura. Aka gapomade ndagira ngo tukitegereze neza, ni Vicks Vaporub pomade magique. Nkuko abo bashakashatsi b'abahanga baturusha ubushakashatsi bwabo buri hejuru batubwira ngo ni pomade magique. Aka ka Vicks rero na ka Vicks kavura indwara nyinshi tugiye kuvugaho, indwara nyinshi kavura zimwe na zimwe z'ubuhumekero. Ku bantu barwaye indwara z'ubuhumekero ngira ngo mwakabonye, si ngombwa ko tukomeza kukazuminga cyane, twanyuzamo tukareba n'ibindi. Aka ka pomade kavura ku bantu bakunda kurwara indwara zo guhumeka, amagripe, bicurane. Hari abantu bajyaga kera twagiraga akantu twakitaga ngo ni sentoni, sinzi niba mukibuka, bajyaga turwara amagripe, noneho bakagafata kabaga mu gakebe gato cyane bakagashyira ku mazuru ukabasha guhumeka wari wafunganye. Aka rero nako kabamo ibintu nka bya bintu twajyaga twiyuka, ndetse ko byaje kugaragara ko nabyo biteza izindi ndwara. Cyagiye cya corona hari abantu biyukaga iyi miti, harimo za eucalyptus cyangwa se inturusu z'imyeru, harimo za camphre, harimo za menthol. Biriya miti yose twakombinaga tukajya kuyiyuka, aka gati birimo. Niyo ukwihumurije ugapfunduye ukakihumuriza, wumva kabisa inturusi arizo nyinshi muri zira nturusi nka ziriya neza tuzi ziri naturere, arizo nyinshi muri ko ukihunukirije umwanya munini, uhita wumva kabisa umwuka wa rwaruvange rwa ya miti ari mwinshi. Sinzi aba bantu ngira ngo nabo baba bayidukoreye banza nabo bafitemo uko batonze iyi miti ya kinyarwanda nk'iyina. Aka rero kavura ibicurane. Igihe wumva wafungije, igihe wumva wafunze mu mazuru, abantu barwara za sinezite, ushobora kukunama hejuru cyangwa se ukagasiga ku zuru neza ukagahumeka, ugasa nk'ushiriza uyu mwuka ukagahumeka, karagufasha. Hanyuma ikindi, aka kati gashobora kukuvura ku bantu barwaye umutwe. Umuntu warwaye umutwe ugakomerera nabi, ushobora kurwara umutwe ari migraine, wa mutwe w'uruhande rumwe cyangwa se umutwe usanzwe w'amasinizite. Aka gati karagufasha, ukunamye hejuru cyane ukakihumuriza, umutwe uroroha, ukamara umwanya munini ugera nko hagati y'iminota nka 20 na 30. Aka kantu karagufasha, cyangwa se ukisiga nyine ugasiga ku mazuru ugasa nk'ugahumetse. Karafasha cyane, ni agati keza ku bantu bajya bagira imibu mu nzu cyangwa andi ma insecte yayanda tuderanja, akaturuma akatubuza gusinzira, ugapfunduye ukagatereka, ntabwo aho hantu iyo mibu yongera kuza. Aba bantu rero badukorera nyine ubu bushakashatsi baba batunze n'injangwe n'imbwa n'uduki tudusimba two mu nzu tubana natwo, ariko wenda imbeba ntizirimo. Ngira ngo imbeba zo ntabwo ziriho. Nabonye yuko mu bushakashatsi yo ugateretse nabwo gapfunduye, injangwe cyangwa amapusi ziragatinya zo mu nzu, ntabwo ishobora kuhegera kwa kundi izi kuderanje igumye ukurira, iza mu buriri, iza n'injoro kuderanje ishaka kumurarana. Ku bantu badutunze nanjye nyanukunda tudusimba two mu nzu, ariko twiza, tundi twiza na tutaderanje, tutasa nabi. Iyo ukahateretse ntabwo bugaruka kuza guca amarido no kurira mu makuvurere no mu mashuka. Iyo ugateretse turahunga. Gafite rero umumaro mwinshi aka ka Vicks Vaporub, wajya ugakoresha. Hanyuma ku bijyanye n'ubwiza, abantu mufite ibirenge bikomeye, abantu bagira ibirenge bikomeye, hari n'abarwara imyate, hari abagira ibirenge bigahinduka umweru bigakomera. Aka ka Vicks Vaporub ni aka Vicks gateye ubwoba. Iyo usizeho ku birenge
hanyuma wamara gusigaho ukambara amasogisi mashya ariko kuko ushyiramo amasogisi asa nabi cyangwa agize umwuka wako kubitana n'uwo mu masogisi nako bigateza iyindi mpumuro mbi. Ibirenge mu gitondo ukasigaho nijoro hanyuma ukarazamo amasogisi mu gitondo bya birenge neza ushobora gufata akantu k'akabuye gukuraho ibirenge bikoroha kandi bigasa neza. Ku bantu mufite ikibazo cy'inzara zivunika, ba bantu bagira za mikeze mu nzara ugasanga inzara zarahindanye zaravunaguritse zirimo zirahinduka amabara, usigaho hanyuma nabwo ukambara amasogisi hanyuma ugabona resulta nziza nabwo mu gitondo. Iyo ukuyemo amasogisi ukoza inzara neza birashira, ibirenge n'inzara byose birakira iyo ukoresheje ka Vicks Vaporub. Urabona ko ari aka Vicks gato cyane ariko gafite umumaro mwinshi. Abantu bagira rero amabara ku ruhu baba bafite nk'ukuntu hari abantu b'inzobe bajya nko ku zuba ugasanga izuba rirasa nk'iryabatwitse amabara akaza ku ruhu. Iyo ushyizeho aka Vicks ayo mabara arongera agasubira nko ku ruhu rwawe rwasaga usizeho gusa birashira. Abantu mugira uduheri ku ruhu ukabona haje nk'akantu k'agaheri kadasa neza cyangwa akabara k'umukara, akabara gatukura, iyo usizeho aka Vicks Vaporub ayo mabara cyangwa utwo duheri birashira. Na ka Vicks kari magique cyane, ngira ngo tuzagerageza tugashake tujye tugakoresha kuko na agati keza cyane, na agati kari magique, na agati gafasha mu bintu byinshi. Ikindi navuga kuri aka gati, babantu rero mwananiwe icyayi nigeze kuvuga simbizi niba abenshi barakigerageje, nabonye resulta nyinshi rwose ndanabishimira cyane, nanjye byaranshimishije, imbaraga zanjye ntabwo ziba zapfuye ubusa. Abantu mwakoresheje cyayi nigeze kubaha kigabanya mu nda, mukaza kumpa muri comment, mukaza kumpamagara, mukaza kumbwira mwubahwe. Abo bantu rwose mwagize courage mukabikora, n'abatarabikora iki cyayi mugikoresha. Ni icyayi nacyo gitangaje, cya kindi cyarimo za bato do canelle, cyarimo za perisile n'ibindi. Abantu mwagikoresheje muri comment mwarabimbwiye, hari abaciye inyuma kuri WhatsApp muranyandikira, hari abandi abo duhura ku munsi, hari abandi tubana mu magroupe mwagiye mumbwira yuko byagize resulta. Hari nabo nge niboneye n'amaso yanjye baza kunshimira, nanjye ndabashimiye kuko mwagize courage mugakora ibyo bintu kandi bigatanga resulta nziza. Tugiye rero no kuvuga kuri iyi Vicks Vaporub. Iyi Vicks Vaporub ikuraho bya bintu byo kunda. Ku muntu wananiwe kunywa rero kiriya cyayi ngo ukinyuze imbere mu mubiri, mwatinya kukinywa cyangwa se ku mpamvu zindi ntabwo mwagikoresheje ko cyarimo utuntu twinshi wenda dusaba byinshi, harimo vinegre, harimo ziriya cinnamon, harimo perisile, harimo indimu. Ntabwo nyene ndangije ikiganiro kimwe nubwo mba mbyibuka ariko umbwiye ngo mbisubiremo kenshi rimwe na rimwe mba mbivuyeho ngiye ku bindi, ariko ndabyibuka ibyo mwagiye mukoresha. Abatarabashije kubikoresha mukoresha iyi Vicks Vaporub. Iyi Vicks Vaporub rero ikuraho ziriya graisse zo kunda kandi bien zikavaho. Ziriya graisse zo kunda zimwe zitubangamira, ushobora gukoresha iyi Vicks Vaporub ugasiga kunda igihe ugiye kujya muri sport. Sinzi niba muri kundeba neza uko ndi kubereka uko musiga kunda. Urafata rero ikiyiko kimwe kinini, urafata ikiyiko cy'ibintu byitwa camphre. Sinzi niba nzabanza nkabizana nkabibereka nkabikora mu kiganiro cy'ubutaha ubwo tuzahure, ndabararitse noneho nzabikora ariko ntabwo nzisiga kunda kameme, ntabwo muzabibona ni gusiga, n'ubundi nzabivanga mbere kuko mubivanga hanyuma mugende mu bisiga. N'ubundi ubashije kubona ibi bipimo wenda nuko izi camphre ntaziberetse mutabasha kuzimenya, ariko izi camphre concassé zirahari, ushobora kuzishaka wahitazaho uzazishakira wambaza nkazikubwira aho uzazibona. Izi camphre concassé ufata ikiyiko kimwe kinini ukavanga n'ikiyiko cya alcohol, ukavanga n'ikiyiko cya bicarbonate de sodium, hanyuma ukavangamo n'agace k'agafuniko k'iyi Vicks Vaporub. Ukuvuga ngo aka gafuniko ushobora gushyiramo agace kako cyangwa se ugashyiramo
ikiyiko nabwo kwera supe ngira ngo yaba nini kuri aka gafuniko kuko aba bahanga baba batubwira aka gace k'agafuniko karahumura cyane karapika hanyuma ukabivanga. Nkubwiye kwera supe ya camphre concassé, nkubwiye kwera supe nimvuga kwera supe ni cya kiko kinini ngira ngo bifaransa byabaye byinshi, cya kiko kinini turisha apana katoya k'isukari, ikinini turisha. Ya camphre concassé ikiko kinini cya alcohol, ikiko kinini cya bicarbonate de sodium n'agace k'agafuniko k'iyi Vicks Vaporub. Hanyuma ukabivanga neza ugasiga kunda yose, ushatse wageza n'inyuma. Niba wumva naha ngaha hari abagirana n'ibindi bya hano inyuma, byaba n'abafite bya bindi bya hano nabwo bagasigaho. Hanyuma ugasiga kunda neza, wamara gusiga kunda ukambara ukajya muri siporo. Nabyumvise ubisigaho ugiye muri siporo, wava muri siporo ugakaraba neza ikashiraho. Ibi bintu byo kunda nyuma y'icyumweru biba byavuyeho, nta no gusigaho igihe kinini. Iyi Vicks Vaporub ibyo nkubwiye byose gukora ibirenge, inzara, kwirukana imibu, abafite amakne, abafite za nkovu cyangwa utundi tuntu twaje mu maso, muzayikoreshe muzambwira. Kugira ngo rero umenye ko itagutera allergie, usiga gake, upimira ku ntoki. Iyo ugapfunduye utamva kagukubise no mu maso, naga pomade gakarishye cyane, utamva kagukubise mu maso no kwihumuriza gusa aho usize, utamva kagukubise cyane ukuntu umwuka wako. Hanyuma ugasiga ku kiganza ukareka akanya. Iyo umonye habaye umutuku ngo iba yagutwitse nyine, urayihagarika ntabwo uyikoresha. Kugira ngo usuzume ko itazagutera allergie nk'indi miti yose basiga ishobora kugutera allergie, urasiga ku gipfunsi ku kiganza cyawe, ureke umwanya. Hanyuma nubona hatukuye numva hari kukurya, ureke kuyikoresha, ahubwo uze gusigaho amavuta ya huile d'olive kugira ngo ubushye nabwo uko nguko kakubabuye biveho. Bonne chance rero muzambwira. Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri channel yacu, ntiwibagirwe kuduha comment, ntiwibagirwe ku sharing ibiganiro byacu. Uri umuntu w'ingenzi, uri umuntu w'umumaro, tugendane mu biganiro. Ndakureka rero mu kiganiro cy'utaha kuzakwereka uko uzakoresha izi za camphre concassé, kuzakwereka uko uzakoresha za alcohol na bicarbonate de sodium kugira ngo ukureho izi graisse zo kunda ku bantu batabashije kunywa cyayi. Ndetse hari n'ibindi nzakomeza kubabwira kugira ngo wowe uzihitiremo icyo wumva kikoroheye, kugira ngo wowe uzihitiremo icyo wumva kikunogeye. Dukomeze rero tubane mu biganiro kuri channel yacu ya Beza Magic TV. Turabakunda, muri abantu b'ingenzi, muri abantu b'umumaro. Aka ka Vicks Vaporub ubaye utaza aho uzagakura, uzatwegera tukurangire aho kari. Bye bye, muri abantu b'umumaro. Beza Magic TV, umugore ku isonga.